kumubazani ese koko warurihe tori misi nirashize dushi uyehe databuja warurihe iyo habani ari gupfa nonu tura babaye bitavugwa Cherezaga ko yari kudufasha rwose ahubwo nawe dore ararize pega gahinda dore nawe nukuri arababaye burya ntiyari ababajwe Nicho boba te cherezaka Ahugo ya babaz wagano Kwizera guche ya bari bafite Uyu mugabo ni ya babaz kwe Nukwinchutie ya ritachihigo Ahugo ya babaz kwe nuko Matamizeye Bonari kubabazani ikuchise mudafite kwizera ngo mubahite yeko abahaye agiza ati mukureho igitare kiri kumvaye bakibikora arahamagara Duhana gura marira Uyu munu burya nuwo kwizerwa Ashobora byose Burya nibyacu arabishoboye Namwe mureke mbabaze nti Ese ni kuki mutsindwa Iyo muhuye ni kigeragezo gikomeye Kuki mwibagirwa vuba Ibyo yaba yarabakoreye Ngo muheraho mwize imbaraga Oh, aho kurira no kuganya Ukwiriye kumvira itegeko Kinge sombi zanyu mukiana Kandi mukizera Burya nibyanyu arabishoboye Mumateka Nazaza Nanyi nkomeye nko Nacho wakoze Uyu Yesu niwe wazuye Lazaro Kandi ni nawe wazahuye si Icho ni gikorwa gihagije kumwizera Nanjye nari kumubaza nti Mese warurihe koko Dore imisi nirashize dushi Agiza ati mukureho igitare kiri kumvaye bakibikora arahamagara aho kurira no kuganya dukwiriye kumvira itegeko kureka ingeso mbi zacu tukihana kandi tukizera Burya nibyacu arabishoboye